umugisha mwihene kurutuko kirehe munga nyamuna ngiye gusoza cyo gikomeye cyane abantu bakoresha ubukwe muzi kuvuga batandukanye umugisha uzanwa kwikwa kenshi kutuhene iyo ubukwe akoresha ubukwe ugatumira abakene mukingurira imiryango y'abakene we gukoresha ikirori ngutumize shehe na bishop basanzwe bakinya abana mafi ahubwo bwa umuntu udasanzwe utanayibona cyangwa se mu mwaka kubuna cyangwa se kuri munsi n'imyaka ishobora gushira kurura imigisha ukingura imiryango abakene mu iwawe niba udafite umuntu w'imfubyi urera iwawe genda ushaka abana barahari kandi ndabasabye muzo kwita bari abantu ko bari bamayibobo mu bite andi mazina wenda bati mwana wabuze uko bigenza bose nagushimiye bisho rero fa telefone za ufite ubuhamya bwiza cyane ariko nende muvuge ibintu bitatu ku ngero zifatika za kuri Ayubu no gushimira Imana no gukingurira imiryango buriye niba uzi ko cyumwe gishira nta mukene ugaburiye nta muntu ufashije ufite ikibazo ndagiye bashimira kandi mara umugisha barakoze arakoze cyane Shehe Ismaile Bana umugisha ku butumwa bwiza atugejejeho ndizera ko aka kanya nako kari ingenzi rero twinjiye mu kanya ka gahunda yacu tugiye gutangira igikorwa kiduhurije hano njye bahagaze imbere nitwa Dr. Nzayisenga Antoine abantu umushumba bashumba bagize impuzamatorero Seriviyeri abashinzwemo amaporogaramu hari abo twari kumwe kuwa kabiri cyashize ariko hari n'abashyashya nanone hari abagarutse hari n'abatagarutse ubwo rero abatagarutse ayo niyo mazina yanjye ngiye kubagezaho rero gahunda y'uyu munsi nk'uko nigeze kubabwira ko iki ni igikorwa cyangwa se iri proje twagiriwe ubuntu impuzamiryango yacu irimo gukoranaho n'umuryango mpuzamahanga wita ku burezi n'umuco UNESCO ni ishimwe rikomeye cyane mu by'ukuri organization yacu uyu ni umuryango wa UN ubonye wa mbere kuba mu bufatanye na UN cyangwa se UN agency uyu ni umuryango wa mbere ubwo ni amarembo yo gukimuka muri makuru muri woni Seriviyeri yagezemo kabaye twagomba guhera gufata icyayi twagifashe no gufata amagambo y'impuguro tumaze kuyafata rero mu kanya tugiye kwakira umunyamabanga mukuru wa Seriviyeri International aze atwakirire abatumirwa bose bari hano ijambo ry'uhagarariye UNESCO mu Rwanda iyo turi buze kuza ribuze gutambuka nyuma ahubwo ari buze kuza gukurikiraho ikiganiro ejo bundi twari mu nama nyunguranabitekerezo ku bijyanye no guha ubumenyi buhagije abayobozi b'amadini ndetse n'abayobozi bwite cyangwa se abayobozi mu nzego za leta zitandukanye ubumenyi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere twimakaza cyane cyangwa se twibanda ku rubyiruko ingimbi n'abangavu nyuma rero turi buze kuza kumva umwigisha wacu umunsi turaza kuza kwiga ko mwe muri hano dukeneye noneho yuko mugira ubumenyi si ubwa mbere tubatumiye si ubwa nyuma tubatumiye aho tuzakomeza tubatumire tubakeneye nk'abazahugura abandi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ariko noneho twibanda ku ngimbi n'abangavu turi buze no kuza gukurikirana ikiganiro cy'umwigisha ari buze kuza kutugezaho na metodoloji ari buze kuza gukoresha nyuma yaho turi buze kuza kumva ubwo icyo kiganiro nikivaho uhagarariye UNESCO mu Rwanda arabahagera tumuhe umwanya naho tugezeho ubutumwa bwe turangiza turaza kuza kwakira umwe mu bayobozi ba Sultan Light International
uri hano uhagarariye perezida. Noneho turaza kuza gusoreza ku ifoto y'urwibutso, ariko ngewe nagira ngo munyemerere Secrétaire Général namara kutwakira tumaze kumenya aho twaturutse, tutambuka hano dufata ifoto y'urwibutso, icyo nacyo kiveho kugira ngo umunezero kuba turi kumwe, ariko nagira ngo twe kuba nk'abantu bagize ibibazo. Numvise aho mutanga amashyi, uretse kumva ko ari icyo gikorwa baguze, ayo mashyi ntayo numvise. Byaba bisobanuye ko rero abantu badahari kandi bahari. Ikindi cya kabiri, ntabwo dukwiye gukonja, tudukonjeshwa n'iki. Haleluya, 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 amen. Hajye bari mu muganga cy'irwa Islam. Imana ishimwe n'imbazo. Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Aravuga ngo ihimbazwe. Rero ibyo byose ni ibyiza by'Imana. Imana rero yakoze cyane ko yatuzanye dukuye mu mpande zitandukanye, muri serivisi zitandukanye. Rero banyakubahwa bahagarariye amatorero ndetse n'amadini ku rwego rwanyu, harimo abashehe, harimo ababishopu, abapotre, nagira ngo noneho nanjye mboneraho kubaramutsa, basaba ngo twegeranye amaboko, twegeranye ibiganza, rero twihamashe. Murakoze cyane, Yesu abahe umugisha. Nagira ngo tugeze abari hano, mu by'ukuri twese ntituziranye, ariko nanone nagira ngo basabe, hari umwanya mwinshi twamaranye, hari n'uwo dushobora kongera kumarana, tuze tugende twibwirana, si byo byiza? Hanyuma gusa icyo ngiye kuvuga, ndaza mpagurutsa abantu aho baturutse n'ibyiciro barimo, ubundi ibindi turaza kwibwira, si byo? Munyemerere tubikore gutyo. Turajya badusabe abantu baturutse muri za amburera zitandukanye, uwahagarariye amburera ahaguruke tunakira. Amburera y'amatorero ntabwo ari amburera ya ntuza, hari amburera zitandukanye, turashaka amburera z'amatorero. Wakoze cyane, uriya aturutse muri amburera bita nafu, wakoze kumwumvira amashyi. Ariko na shehi aba yahagurutse kuko nawe afite amburera yitwa Namuru, Rwanda Muslim Community. Nabo bazanye kanabo bahagurutse, ntabwo turongeye kongera kubahagurutsa. Mwakoze cyane. Mpagurutse abantu baturutse muri ONG, hari umuntu wari uhagarariye ONG? Ntawe. Reka dusabe abantu baturutse, ndabasipesifike hano, baturutse ku bitaro bya Kibagabaga, bahaguruke noneho nabo baturamutse. Nagira ngo rero nanone twiyegereze abashumba baturutse muri Serengeri, ariko baturutse mu ntara, ni abakoordinateri ba Serengeri mu ntara, abahageze mwakoze cyane. Uyu yaturutse mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba, uhagarariye Amajyaruguru n'Iburengerazuba mu Rwanda. Mu Rwanda Abanyarwanda basanzwe bazi Imana, Abanyarwanda basanzwe bafite Imana. Rero ni umugisha wo kugira iyo Mana. Imana rero yo kabyara yatanze abantu bafite ubwenge mu buryo bugiye butandukanye, irangije iduha n'ubumenyi mu buryo nabwo bugiye butandukanye. Ubwo bwenge navuze ni ubwo kumenya Imana, ubumenyi ni ubwo kumenya gutandukanya ibyo n'ibyo byose. Tukaba tugeze noneho
mwene data yabivuze tukaba tugeze muri we ntabwo wajyayo rero ntabwo wajyayo gutyo gusa hagomba bakita igihanga hagomba igihanga yego mu mupira w'amaguru bavuga ngo ni igihaha yego umupira w'amaguru ntabwo umuntu ashobora gutsinda ibitego byinshi gusa ugomba gutsinda ibitego byinshi kubera hari igihaha wakoresheje hano rero nawe wakora igihanga hanyuma hakazamo na bwa bwenge Imana yatanze igihe rero kigeze Imana izizamura abaciye bugufi ikabashyira hehe hejuru turabishimira Imana rero kubw'ibyo kandi dushimira na buri wese uruhare abigiramo hari igihe we wavuga uti mbese nabikozeho ariko nagira ngo mbwire ngo kuba uri na hano cyangwa se hari ahantu wasinye ugasinyira sererimiye ubwo ufite uruhare rukomeye cyane muri ibi byose reka rero tugarutse ku nsanganyamatsiko turi hano ku gice cya kabiri cy'umushinga cyo kwigisha abayobozi bashobora kugurukana ubwo bumenyi bakabugurukana bakamushyira abandi niyo mpamvu harimo abayisilamu bazabigurukana babijane hehe mu bayisilamu abo muri navu babigurukana babijane hehe mu matorero ari muri navu abanyamakuru nabo babigurukana babijane hehe muri babandi baba abanyamatorero baba inzego zitageze hano nabo bagire gute babigurukana babibagezeho ariko twebwe by'umwihariko tugiye kubyumva abatarabyumvise tugiye kongera kubyumva ababyumvise tugiye kongera kuko ni ngombwa yuko ubumenyi buhora bushakwa buhora busabwa kwiyongera ubwo rero nababwira iki uyu munsi turaza kurebera hamwe twongere ubumenyi ku buzima bw'imyororokere ariko twibanda ku ngimbi n'abangavu kubera kuko ni nabo bari menase kuri ubwo buzima kuruta barimo bigendera ubu nkanjye ugiye gushaka kurushingiraho icyerekezo waba ukoze amakosa akomeye cyane wazarugureta imyaka yose y'ubuzima bwawe ubu ni ukuvuga ngo icyerekezo wamfatiraho wasanga nkubwije ukuri wasanga ndimo ngenda ndi gusaza niyibesha nasomana n'umuhungu azarwara sida nyine we yaragerageje ati ndabakangada ati ubu nagize amahirwe abana banje bose narabashingiye ubu rero we yari afite icyo avuga nyine nubwo nawe bidahagije ntabyumvise ntabwo bihagije ugomba kubwira umwana ko agomba kwitondera gukora ibidakwiriye ariko gukora imibonano mpuzabitsina uko yishakiye kandi ntabwo ari inshingano yo gukora imibonano mpuzabitsina utaragira igihe cyo kuyikora. From your attribution to promote our present and future. Oh, my young generation, be careful for social media platforms. The young people of today are facing a series of attacks upon them, while at the same time becoming seriously involved with the internet negatively. Do not rush maturity like adolescents lead. The bends in wind yet breaks to straw when taken from the earth. Do not forget those who came before. Remember every sacrifice with gratitude for service and the treasure of your youth, for life itself is a mix of pressure.
my young generation, the pain, its beauty will reveal itself only at the end. So, my young generation, I advise you to be proud as you are. Thank you for your kind attention. ariko narenze icyiciro cy'urubyiruko ariko nkunda cyane urubyiruko mpanaho iminsi kenshi ku munsi rero ntabyo twahurira aha ngaha biranshimishije cyane iyo mwana nka happy abwiye papa ati papa ko numva ibintu bitose kandi ntinyariye byagenze biti ugasanga aramucyaha cyane ati ni iki wa mwana we ntabwo bikwiriye nk'ababyeyi cyangwa abarezi ugasanga icyizere avuye ku ishuri yize imihango mama imihango ni iki uzabaze mwarimu dufasha kurera abana bacu ariko natwe kubigisha ni inshingano za buri wese ngiye kubaza cyizere ya shusho hariya ruba imeze gute igitsina cy'umugore baranabyize ku ishuri murakoze cyane happy hari ahabonye iki nyababyeyi siko bimeze mu Rwanda ariko mu gihe cyo hambere yajyaga imyaka 12 nta mihango urabona bitewe n'imibereho myiza yo mwatugaburiye neza imihango yacu isikiza hakiri kare ndetse mama pasa imihango ni imihango ni amaraso aturuka mu gitsina agasohoka inyuma icyo gihe umwana ari bagiye mu mihango cyangwa se umwana ari mu mihango ni amaraso aturuka mu gitsina agasohoka hanze murakoze cyane buri kwezi nubwo irashusho iri kubigaragaza neza igitsina gore kigira nyababyeyi nk'uko twabivuze tukagira imiyoborantanga tukagira n'imiyoborantanga ibintu bingahe by'ingenzi bitatu nyababyeyi imiyoborantanga imiyoborantanga rero buri kwezi intangangore iba yahiye irarekurwa iy'iburyo ubutaha iy'ibumoso bigenda bisimbana igihe cyose hanyuma iyo intangangore yatangiye gushya hano mu miyoborantanga intangangore yahiye nyababyeyi ko ifite imisemburo ihita ikora nyababyeyi ubwayo ikora icyari kizakira urusoro ruzaba rwakozwe iki cyari cyakozwe ariko nta rusoro rwakozwe ngo rurimo ruturemo iki kintu cyari kirashwanyuka kirasenyuka kigasohoka mu gitsina cyitwa iki cyitwa imihango ubwo imihango ni iki ni icyare cyakozwe muri nyababyeyi cyitegura kuzakira urusoro hanyuma ntirukorwe kigasenyuka kigasohoka cyitwa imihango si byiza ko tuma twumva kimwe uku kwezi rero intangangore imwe yarekuwe ubutaha hakazarekurwa iyindi gutyo gutyo ngiye kubaza cyizere iyo umukobwa ari mu mihango hagiye bagira uburibwe kandi amakuru numva ko umuntu n'umuhungu ntabwo uribwa cyane aya makuru yavuga wiki ko umuntu aribwa mu mihango harimo umuhungu wabona ngo bigakira byumva gute nk'umwana n'umukobwa mama nakwakire murakoze agiye uko mbyumva numva yuko ubwo buribwe mbese budakira nk'uko umukobwa abonanye umuhungu ni uburibwe buzanye butewe n'uburibwe murakoze cyane ntabwo iyo umukobwa mu mihango akaribwa ko umuntu babona no mu gitsina gabo bigabanya ubwo buribwe kimwe n'uko umwana n'umukobwa umwe abandi ntababare ntabwo muri kimwe giteye kimwe birumvikana murakoze cyane
ni uko urubyiruko rugira igice cy'ingenzi mu muryango kandi iyo babayeho neza natwe kugira akamaro k'ejo hazaza k'urubyiruko. hanateguye rero ibibazo ngiye kubaza amakuru ku matsinda, hanateguye ibibazo 5 ubwo n'amatsinda 5 ngiye kubahereza, mukicara mu tugurupe mugasubiza, mukaza kuza kubivuga hano imbere tukungurana inama n'ibitekerezo. Rero nyuma yo kuganira no gusesengura iki kibazo twabonyemo ibintu bibiri by'ingenzi ngiye kugarukaho. Twaganiriye ku cyo dutekereza ku buzima bw'imyororokere. Twasanze icyo dutekereza ari igihe ubuzima bw'imyororokere ni igihe habayeho isamwa nyuma y'imibonano mpuzabitsina hagati y'igitsina gore n'igitsina gabo, ubwo ni abantu babiri badahuje igitsina. Nyuma rero y'isamwa no kuvuga ngo ubuzima bw'imyororokere babutangiye. Ikindi twabonye nanone twagarutse ku cyo urubyiruko rukeneye mu buzima. Ku buzima bw'imyororokere twasanze urubyiruko rukeneye kuganirizwa bihagije no guhabwa amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere, kandi ayo makuru bahabwa akaba ari amakuru yizewe neza. Murakoze cyane, ibyo ngibyo wafite inyunganizi ya mwumva nta kibazo. Bafite inyunganizi kuri gurupe cyangwa mu zindi gurupe hano hari murakoze. Inyunganizi nunganira groupe ya mbere yo indimo twashimira Bishop kujya bisobanura neza, ariko najyana umwunganire ku kibazo cy'uko iyo mibonano mpuzabitsina igomba gukorwa mu buryo bwemewe cyangwa se ikanakorwa kuri ba bandi bagejeje icyo kuyikora, cyane cyane kubwira urubyiruko n'abana. Murakoze. Itsinda rya kabiri rifite ikibazo kigira ngo imitekerereze yacu n'indangagaciro mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Bavuze ku bintu bibiri ku bijyanye n'imitekerereze cyangwa se uko twumva ubuzima bw'imyororokere. Twasanze icya mbere ari ngombwa ko tubigiraho ubumenyi nk'abayobozi b'abandi, nk'ababyeyi, nk'abarezi dufite inshingano zo kwita ku rubyiruko. Twagombye kubigiraho ubumenyi kugira ngo natwe tubashe kwigisha urubyiruko rwacu. Icya kabiri, twasanze ko ari ngombwa ko tubigiraho ubumenyi kugira ngo dufashe urubyiruko rwacu kwirinda ingaruka zituruka kuba babifiteho ubumenyi bukeya, ari izo tugenda tubona nk'inda zitateganyijwe, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'ibindi. Ku bijyanye rero n'indangagaciro usanga mu muco wacu, tuzi ko mu muco nyarwanda ibyo bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere byabaga ari nka kirazira, ugasanga abantu badatinyuka kubivuga. Zerekana ibintu runaka bisaba ko twigisha urubyiruko cyane nk'abanyamadini tukabigira ibyacu. Hanyuma ibyo bizatuma ejo hazaza bizatuma urubyiruko rwacu ejo hazaza heza, kuko arirwo Rwanda rw'ejo. Iyo mibonano idakingiye irimo n'ibyo byo kunywa urumogi, twabivuzeho n'ibiyobyabwenge. Hanyuma ibijyanye n'umuco birasaba ko tureka umuco wo guceceka nk'abanyamadini, tukagerageza kubwira urubyiruko rwacu, tukajyana ibiganiro nabo ko dufite uruhare runini mu kumvuga cyane n'urubyiruko n'abantu batandukanye. Hanyuma tukababwiza ukuri kw'ikiriho,
tukababwiza ukuri kw'igikorwa, tukababwiza ukuri cy'ibigamijwe, tukababwiza ukuri rw'imibonano mpuzabitsina ari ibiki, tukababwiza ukuri ko atari akanyoni, atari akaki, atari agasimba, atari iki, tukababwiza ukuri kw'ibigaragara kugira ngo turinde urubyiruko rwacu mu makosa. amaki ntabwo ahagije. Inyungu ya gatatu hari hari irahari. tubitsinda tukabitsinda tukagira isoni, ariko numva icyo turi bukure muri aya mahugurwa ari ukubishimangira tukababwiza ukuri, kuko mbere hari ukuntu wabwiraga nk'urubyiruko bamwe ati iki n'iki n'ikibi, akavuga mu izina rya Yesu ngewe ibisinjya mbikora sinyagira gute, akazabikorera mu bwihisho, kandi bwa bwihisho igihe kikazagera bikajya ku mugaragaro, akagirwa n'ikimwaro ndetse n'itorero ubwaryo rikagirwaho n'ikimwaro. Ariko ubu ngubu icyo dufasheho ingamba ni ukubabwiza ukuri tubivuze mu mazina yabyo, ukavuga uti gusambana ni icyaha, gusambana si byiza, uwagiye mu mihango ntabwo kuribwa biri bukurweho nuko wabonanye n'umuhungu. Niba waba wameze bya biheri bamera bijyana umuntu mu mihango cyangwa mu bugimbu mu kugimuka, ntabwo bizakurwaho no kubonana n'umuhungu, tukabibabwira mu mazina, mbese tukareka ibintu byo gufifika duca ku ruhande. Ndumva aricyo kizatuma urubyiruko rw'ejo hazaza ruzamererwa neza. Murakoze. Murakoze cyane. bivuga ngo nitubongera ubumenyi n'ubushobozi ni ukuvuga ngo nabo bazashira amanga. Niyo mpamvu rero twabahamagaye nk'abatoza bazatoza abandi kugira ngo urugendo rutangire, kuko dukomeje kugenda tubitinya kandi sosiyete idufitiye icyizere, ndetse bari abana batwibuka, reka mvuge ko si abana bonyine ariko cyane ziriya ngimbi n'abangavu baratwibonamo cyane. Ubutumwa rero tubahaye babufata nk'ihame, nidutinyuka rero tukababwira ariko twamaze kugira ubumenyi n'ubushobozi bwo kumenya ibyo twigisha. Ahubwo njye navuga ngo reka noneho dushaka uburyo abapastori bacu bongererwa ubumenyi n'ubushobozi bwo kubasha kwigisha ibijyanye n'ubumenyi cyangwa se ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Nicyo ndagira ngo nongereho. Murakoze. mbere yacyo biterwa na kondisiyo dovi barimo, tukavuga mu ndimi z'amahanga ibyo babona ku mbuga, ibyo babona ku babyeyi, kuko nzi neza ko mu gihe turimo ubu ngubu ushobora kuba uri mu nzu ya shamburete cyangwa shambure na salo, hari aho nzi badandura bakaryama bose n'ababyeyi, ati umwana ubu yasinziriye Nk'iwacu mu Busanza. nko mu Busanza. Ibintu bibonyije kenshi kugira ngo ushyiremo muri Gasabo, ati byasabyama abana bakaba basinziriye tukiyubaka n'utwaro. Ntabwo bibaho. Umwana wasinziriye. Nta mwana usinzira. Nta usinzira kuri izo ngingo. Murakoze. Kandi ushobora gukoraho komanteri ebyiri, ariko noneho nze kuza no kubaza ikindi kibazo. Twageze mu kanya ndabona ikiganiro kirimo kigenda kiryoha. Umunsi umwe nigeze kuganira n'umubyeyi, yari ashatse umugabo, amushakira ahantu mu burasirazuba, noneho ashaka umugabo afite umwana w'imyaka igera muri 3 w'umuhungu. Uwo mwana byageraga igihe ababyeyi bagiye kujya kubaka urugo, umwana ntasinzire, bari bafite nyine iyo nzu twavugaga y'icyumba, hari icyumba nyine kimwe, noneho umwana waho kugira ngo asinzire akisinziriza, yamara kwisinziriza mu gitondo akaza kubaza nyina ati ariko ati mama ati bundi buriya mwari muri mu biki, ati kandi uramwibwira ko nasinzire sinageraho sinabarebaga. Umubyeyi icyo yakoze aravuga ati ahise afata umwana kujyana kwa nyirukuru, ati ndazansengera wa mwana. Iyo ni muza ni kese umubyeyi yambwira, wese wongereje ati nahise mujyana kwa nyirakuru, ati ko agomba kunsengera, ati we yatwerekaga ko yasinziriye ntasinzire.
ahubwo we agakamera nyine ijisho akaricana muri supanet. ubwo rero bivuze ku cyo Pastor Françoise yavuga ati nta mwana usinzira. Yes, birashoboka, ari naho ababyeyi bikwiye ko tugomba no kugira ingamba zindi dushobora gufata kuri iki kintu. Noneho icyo nashaka kugira ngo mvuge rero ahangaha ngaruka ku cyo Pastor Samuel yavugaga, ese twebwe dukura niba nakurikiye neza ari byo bitanga gukina iby'abana, ibyo ntawe utabizi. Muganga aho uyu munsi wa none byaba bimeze bite muri sosiyete dufite? Noneho reka ngaruke rero, turi kumwe n'abana batoya hano cyangwa se za ngimbi n'abangavu. Nagira ngo nongere ngiye maze ngo ese umwari etape y'ubwari itandukanira he na etape y'ubwangavu? Murakoze. Nta n'umukobwa ugeze umwari n'umukobwa w'umwangavu, izo etape zirangwa n'iki, zitandukanira hehe? Ukamucumikisha ahandi. Ariko ngewe ukuntu mbibona cyangwa n'ukuntu nakuze mbibona, umwana atangira kumenya ko ababyeyi be bakora imibonano mpuzabitsina akiri muto cyane, atarajya no ku myaka 4. Ikimenyetso afite imyaka 2 ukirarana nawe mu cyumba. Inshuro nyinshi iyo batangiye nko gukora utuntu ukabona kagize ururimi, kubera icyo umwana ashatse gukora ko babyumvise. Noneho nkavuga ngo muganga nihe nama watugira? Umwana ni mutoya, afite imyaka urugero 2, 3, nturi bumwirukane mu cyumba cyagafitiye urukundo. Twakora iki? Ese twebwe nk'ababyeyi bubatse ngo ibi bintu nta kintu bizaduhungabanyaho kujya duhora twikanga ngo bana bacu bizagenda gutya? Nababazaga ngo mugire inyunganizi mwaduha. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. dusubize murakoze. Abana bacu nyine bazi ubwenge kandi barumva, kubera ko bavuga ko n'umwana ari mu nda yumva. Bivuge ngo niba rero ubikoze agenda abyumva. Uzareba nk'iyo ukica umwana umwonsa kandi ari muto, agutamika akaguru akagukora ku mabere akagukorakora, ni imyumvire. Ariko iyo abana bamaze kuba wenda banga muri ya myaka, niyo mpamvu tugomba kubaganiriza hakiri kare. Yego barabyumvise kandi ntabwo uzareka umwana, ariko ibyiza umwana w'imyaka 2 ntakwiye kurana n'ababyeyi. Nicyo kintu cya mbere ugomba kumumenyeza kurara mu cye cyumba, ukamworosa ntazi gukureba. Icya kabiri mugatangira kumuganiriza ukabereka, twumve ko ibyo dukora ari amashitani, aho ibyo dukora ni ngombwa kuko na Bibiliya bivuga. Ariko ukababwira ko tugomba gukora imibonano mpuzabitsina igihe cyagenwe. Ryari? Igihe wabanye umugore n'umugabo, ababyeyi babyemeye n'itorero na leta. Imana cyane cyubahiro. murakoze cyane. Murakoze. Njye nashakaga kugira ngo mvuge ku kijyanye n'umwari n'umwangavu. Ndumva habanza ikigero kuba uri umwangavu, niho habanza. Umwangavu ni ukuvuga ngo aba ari kuva mu cyiciro cy'umwana ajya ku bwangavu. Ni naho nk'uko iryo jambo ribisobanura, aba yanga umwanda, abatangiye kumva ko azamutse yanga umwanda, yanga ivu, ari kuva mu mwanda. Icyo gihe nyuma yaho yamaze kuba umwangavu hakurikiraho icyiciro cyo kuba ari umwari. Kera twajyaga twiga ngo umwari yirinda umwanda. Aho ngaho ni icyiciro gikurikiraho yuko aba yaragiye mu mihango, aba amaze gupfundura amabere, aba amaze kumva ko ari umukobwa, yenda baranamuganirije baramubwiye ko mu gihe akubaganye ashobora kuba yasama. Keraho ubwo icyo cyiciro cyo kuba yari umwari, uretse ubu ngubu yenda bashyizeho igihe umukobwa ashobora kuba yashyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Ariko icyo gihe kera, igihe yabaga ari umwari, yashoboraga no kuba yarambagizwa. Niyo mpamvu yagombaga kurangwa n'isuku. Murakoze. murakoze cyane. Mbaze ngisubize neza. Icyiciro cy'ubwana
icyiciro cy'ubwangavu, icyiciro cy'umwari n'icy'umutegarugori. siko byubatse. Murakoze cyane. Nakuzaganya ijambo. Ni ukuvuga ngo icyo mwene data pasiteri yari amaze kuvugaho nakomeje kugitekerezaho, gituma byanga byakunda dukeneye amahugurwa menshi nk'abakozi b'Imana kugira ngo ikintu tukijyemo ariko tugifitiye ubumenyi buhagije. Urabizi hari umuco wacu, twese turi Abanyarwanda, umuco wo guca imyeyo. Kuri guca imyeyo, iyo umukobwa yatangiye gukura uzamubwirwa n'udutsiko tw'abakobwa bagira bajya ahantu gusenya, kuvoma, yewe tujya kuvoma kandi bitari muri gahunda, kugira ngo bagire gute baca imyeyo. Noneho ukumva umukobwa mugenzi wawe ati nudaca imyeyo ugashaka umugabo azagukubita agasanga utaraciye imyeyo, azafata ikibuye kiri kwaka umuriro, njye niko babivugaga ngo kiri kwaka umuriro akigukubite muri pipi yawe mu gitsina cyawe. Ibyo bigatuma ushishikara kugira ngo ubikore. Noneho urumva ako kantu bagashyizemo yuko byanga bikunda guca imyeyo kwawe umugabo abifitemo uruhare kuzagira ngo uzubake urugo rwiza. Ugasanga rero ukuze uvuga ngo ariko ko imyeyo naciye ni gute ntashobora kubonana n'umuhungu ngo turebe ko ibyo nakoze ari byo. Ugasanga nabwo bibashoye muri ya mibonano mpuzabitsina igihe kitageze, kugira ngo abashe kumenya ngo iyo myeyo narayiciye koko, ese ndamushimisha cyangwa ntabwo ndi bumushimishe. Urumva ko icyo nifuzaga ni ubumenyi buhagije bwo kugira ngo tubigishe ibyo bintu mwatugezaho. Murakoze, Imana ibahe. Murakoze cyane. Ngiye kubaza mama Pasiteri, guca imyeyo ni ngombwa cyangwa ntabwo ari ngombwa? Bimara iki? Njyewe nakuze nzi ko guca imyeyo ari ngombwa kandi ari ingenzi. Kera batwara ko ari umwambaro utwikiriye igitsina. Cya kabiri, guca imyeyo umubonano mpuzabitsina bishimisha umugabo kandi umugore akishima. Murakoze, ni ngombwa rero. Utaraciye bimutwara iki? Mbona kintu bimutwara. Ngiye kubaza abagabo. Ikibazo dukurikije umuco w'Abanyarwanda ngo gushimira ntabwo biba hose, hari n'abo twaba mu bindi bihugu ahubwo turatuma dukuraho bikaba bijyana n'ingaruka zimwe na zimwe. Ariko njye nk'umunyarwanda nagira inama abakobwa cyangwa se abo bari abangavu kuganizwa n'ababyeyi babo, babaganiza ibyiza byabyo byo guca imyeyo cyangwa se kutayica. Ariko igisubizo ni uko icyashimisha umugabo aricyo cyakorwa. Kirumva nakivuga harimo komantere, hari igihe bashobora kuba wenda wayica ugasanga buriya wowe ugiyeho ntabwo ayikunda, birashoboka cyane. Rero numva ko bitewe n'umuco wacu byaba ari byiza kurushaho, ariko nanone n'abatarabikora babanza bakaganiriza ibyiza byabo kuko umwambaro w'abagore ngo tubizi mu muco wacu. Ariko hari komantere nasabye kare kubyerekeye, hari umubyeyi wavuze ati ibyo byose ni byiza kuvana abana mu byumba imyaka 2. Ntabwo ndi kumwe nawe kubera ko hari n'ikigero idini ya Isilamu yashimangiye noneho kigaragaza igihe cyo umwana agomba gutorezwa gusari gusenga ku myaka 7. Ahubwo kuri cyo gikomeye cyane ni ugutandukanya abana mu rubyaro. Ni ryari ababyeyi bagomba gutekereza ko abahungu n'abakobwa bagomba kurarana n'icyo gihe cy'imyaka 7. Ibyo rero biranganisha ku kwigisha byimbitse, kugira inshuti abana hakiri kare ku buryo umwana umugira inshuti yawe agifite n'umwaka umwe n'umwe. Ibyo rero numva nabisoreza aho ngaho, ariko nshimangira ko
abahungu n'abakobwa mugenzi wawe usisa ubanza kwiga mushiki wanjye hari inyuma ko ushobora kumutoza kiriya ko ari kibi ahubwo ugasanga abantu yagiye mu bintu by'ubutinganyi no guhuza ibitsina nabo babisangiye. Ibyo rero ni cyiza mu idini ishimangira neza ko umwana w'umukobwa afite agaciro kandi agomba kwigishwa cyane cyane dushingiye ku bantu twize guhugura twize kuvuga hano mu bushize yuko abashangazi ba nyirasenge b'abana cyane cyane ku bakobwa aribo babaganiriza kurusha abagabo. Abagabo bakaba inshuti akamugira icyo akeneye akamenya ko kurarikira ibintu atari byiza ahubwo agomba gushimishwa n'icyo ababyeyi babonye, hanyuma ibindi byose bishingiye ku nshuti umwana n'umubyeyi bagirana. Murakoze. Murakoze. Guca imyeyo ni ngombwa nubwo hamwe ntacyo bitwaye ariko bijyanwa n'umuco. Guca imyeyo ni ngombwa kuko hari igihe ejo wa mukobwa amaze gushaka umusore ashobora gushaka yaba yarabyumvishe akaba yamuca inyuma agendeye ko asaza ko atameze nk'uko abandi bameze. Ubwo rero guca imyeyo ni ngombwa. Ikindi ni inyigisho, ahubwo ikibazo numva nari ngiye kubaza gikunze kujya kibaho, ndakibaza muganga William ubwo n'abandi babifiteho ubumenyi ko umuntu ashobora gutwara inda kandi atasambanye. Abantu bagiye muri pisine koga cyangwa umuntu yafashe isume ya musaza we, icyo kintu wagira ngo tumenye bigenda gute. Hari abantu benshi ukurikirana ko ugasanga niyegeza asambana nubwo atari benshi ariko hari icyo tujya tuvuga twagira ngo yenda nabyo tumenye ko tuvugura abana bacu b'abakuru n'abakobwa amasomo bari hamwe boga n'amazi amwe. Murakoze. Murakoze cyane. Bakoresheje ari ugutegura ari ukwakirana n'ukuri turabigushimiye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turasenze rero cyane mwami kugira ngo ukomeze guhorana n'umwe wese, kandi turasenze kugira ngo ubutumwa bugende bugere kure kandi haboneke n'andi mahugurwa agiye atandukanye, kuko turahura tugahumurizanya tugakomezanya tugashyigikirana. N'ukuri izina ryawe nirizime kandi rigakomeza rigahabwa icyubahiro. Bana n'abagabo, bane n'ababyeyi, bane n'abadamu, bane n'abana bato bari muri iri teraniro, ubane mwami Imana yacu na buri umwe wese, abanyamakuru bazageza ubutumwa kure ubane nabo, kandi buri wese mwami mu mbaraga yakoresheje ukomeze kumuha umugisha. Data mwiza, dusenye n'uri mwami ugiye gukurikiraho, turakwingiza hariboneka ibiribwa hariboneka ibyo kunywa, turakwingiza kugira ngo byese bitunganye uhe umugisha, kandi mwami turakwingiza ngo n'imitima ye kubyakira igubwe neza. Unyemerere gucira inzira abari kure n'abari hafi, abantu bategereje ubwiza bwawe ko ruragereho. Ikiganza cyawe gikomeze kugera kuri buri wese, kandi iri funguro rigere no kuri buri muntu uwo ari we wese. Urakoze Mana, turagushimye. Icyubahiro gikomeze kubica none n'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha, muramukanye musuzana mu izina rya Yesu.